Sacre bien Dani. Telefone y'ibibazo iri hehe? Ibanze usubize ikibazo cyambere. Jaba yakubajije ngo uri mu rugo. Nohe murimo ugutera ubunebwe cyangwa wumva nyine kikugora gukora yawe internet subwo Dani kubera iki? Ariko nibura ndaharwana. Ndemera ninshaki banze usubize rata. Ikintu kingora gukora iyo ndi mu rugo. Cyane cyane iyo nta mukozi mfite w'umwana. Guindura bebe pampa. Birakuvuna byatanye. Kubera nyine niba narabihuzwe niba narabyanze ko kuno wabikoze cyane ko kuno wabikoze beba kiri muto njye wamureraga so najyaga nkunda kunama ndi kumuhindura pamba ngeraho ndabyanga utanumva ndarwaye ngo nyine gweruko rero ngo iyo beba afite ikibazo cya pampa itabaza papa we papa we ya papa we abizi nyine ko bimfite ikibazo niba rwana se Wallah, papa, bici gihe bararenze. Bubaho pe n'abasirimu cyane. Papa migiye ku de chapeau. Oya, na papa papa bose. Oya nico kingora cyane pe. Gukuramo umwana pampa. Oh my god. Ngiye ndashaka kujya muri aho. Eh? Ubwo byingiye najya ni. Nanjye ako kazi nduva nazanga ko. Ngari ndurira inana pampa. Ngiye baze kubura mu papa uri guhindira inana yawe sha mu pampa. Kuna bari swing. Umwana wanjye akiri muto narurwaye umugongo. So rero kunama ndi kumuhindura cyangwa se nubwo naba nicaye bro bivuze ngo n'ikintu cyose gituma wunama ntago muhuza nabo duhuza none se cyaguterura ibintu biremereye amazi indobo eme ngwino hano ufate mu telefone ushyire Dani abikurikirane ikibazo cya kabiri mu gihe internet itari ku situasiyo ya kabiri ni cyanjye ikibazo cyanjye kiragira kiti kandi urasubiza bafashe filime aho gufata filime y'ibyaha byawe ubyaha uzukora n'amakosa yawe yose uzi bakayi ukayirebana n'ababyeyi bawe naho kugufunga umwaka umwe watora iki muri gereza nafata filime y'ibyaha byanjye nkayirebana n'ababyeyi bawe yose karangira yose umwaka wari muke ariko like ushuze nyine kuri balance ibintu nkora na n'amavare yose n'iki byose bikaca muri iyo filime yego ukicara na mama na papa mukayireba am I sweating go ziga sweatinze hakiri mu gitondo ibaze ko naraza iyo ni imirabyo inkuba ntiziraza eh ariko we he shows was missing out ugitekereza Hey, oh, I'm going to go to the house. N'ikintu wanga ikintu nkunda nk'igice subu ngubu bucuke ibintu byose biri ku isi kunari byinshi nyine hari nk'ikintu oke nk'ikintu nyine waba udafite kwa ikintu nanga dukuyemo telefone uko turabizi ikintu nabaho ntafite kugeza ubu ashaka ko ari umwana wanjye Miguel oya uwo ni umuntu ntabwo ari ikintu ye wa wa ekwe banza mubasi Nichiwa. Ikintu nabaho ntafite. Miguel ni umuntu birumvikana. Ah. Ubwo nyine gwaye urugero rwa rudukuyemo telefone. Kureba. Sinaza ko weze kureba nyine urumva. Nubundi biri kuri wowe ntabwo. Eh ibintu like ibintu azi. Nkanje. Eh ndo numva nabaho nyine ndari kumva nk'umuziki n'iki. Nkawe nyine. Ni urugero nyine. Nichiwa ntafite. Ni film ese iriryo ya mbariza muyango afite ikibazo cyatuma gurisha umu baby we cyangwa umugabo we yagurisha nde sorry bebe unsubize please nta numwe na no we ivuge mbisubiremo nta n'uyu numwe Miguel n'umugabo wanjye ntago bishye Sinzi mpamvu ndumva papa Miguel yaje. Ugasigara na Miguel.
Oya. Cere uzi se nuko nyine ibintu byo muri no si nshobora kubyigaho nkavuga ati shunge kugurisha ariko kubashike yo kwigarukira zanya duca wenda bishoboka eh abana gucata umwati wowe turabidirinze ute umva sasa nasarama buryo ni jire mbariza muyango ngo nica kunda kubwira kimenyi iyo yatsinzwe iyo kiyofu twatsinzwe umuhumuriza Niwumva cyane nge nakunda gutanga interview cyangwa gusubiza ibibazo bya ko mvuga ibintu biribyo cyanya imubwi araza hamuha narize zandi makipe nabonye mva ntago ratabonye nako na Rayon Sport naye nubwo yatsinze yatsinze ku munota hanyuma cyangwa ukamufoza mwimubwira izina narize ngo urabona ariko nuri ya muzamu nawe yigeze gusohoka ati zamu nta gitangaza kibirimo donc nyine nshaka ibindi bintu nari ngango pole oya mwimubwira ibindi bintu kuburyo yumva ko na okay ati Shema Aaron ati mumbarize muyango ngo bamuhaye miliyoni 24 gutya danze yaza kwavuze kane ntanuvuge gatanu makumyabiri nenye ngo kimenye amuci inyuma rimwe wabyemera nubwo kereka umbwiye ngo urukumva Imana imbabarira ko ni gutya nyine mba mbyumva ndabizi biri childish biri stupid ariko niko mba mbyumva cye kumbwiye ati wenda turakwica sinzi ukuntu nabivuga nyine nta kintu kimwe kibaho cyatuma mwemera ko anci inyuma bakazima mvivunje Bakunya nenye zimbu kwerwe nago nazifata uzu kuntu yancisha mwijisho yazavuga ati we ukunda amafaranga none se kafite kuba kwemera ko yego na kibazo ibyo bizane bivuge bivuge tikaje kuvuga ngo ate kuba yani korera none w'ubuntu nanije nabagwa it's okay oya ndavuze ngo ngaya afite kuba bayamo urumva bakamuyize 24 ngiye akabyemera utabizi niwe none utabyemera akayarya akayarya nyine we akayarya akemera ko mucinyuma izo 24 motive wasigaye cyanyuma ubundi tukajya muri deni note yagiye ati hey muryohe ndabanze ndabanze abantu muri 10 ndabanze ndabanze umukwandika bino bibazo mwiyunge mwiyunge ndareba profile zanjye ati hello muryohe mfite ibibazo bitatu mana yanjye icyambere mbariza muyango ngo ni ikihe gice akunda ku mubiri we kubera icyo gikunda icyo gisubize kugira ngo kubindi fafu ndamaguru akunda amaguru ye bwa impamvu yakunda simbizi ati icya kabiri hagati ya buryohe na tricky akunda nde kandi ahitemo umwe ntabyo kuvuga ngo barangana unda tricky okay haramutse ego ya ni yashuje ubuto kwamba ngiye muri umuntu ukunda tricky Sadi yoma ati haramutse haje amahirwe yo kugira icyo waka president nyakubahwa Paul Kagame wacu dukunda wa mwaka iki kubera iki muhuye gutya na his excellence wa mwaka iki na mwaka akazi muri president ukajya gukora cyo ya Papa, Reba mujyango muri costume. Muri costume. Papa, titariciye. Yee! Ndano kwisiba buryo epfukama. Niwe gukomana, nico bishakira. Arashaka like ukoresha imbaraga adukandamize. Iminota yagiye, reka ibibazo mendeke ibi. So, there yanjye. There yanjye y'umunsi. Ejo warafatishe. Hanyuma, hano rero, reka tujye dukora ibintu. Tuzi ko nibitugarukira. Tutazababara nta kibazo so na minota dusigaje minota ibiri ndashaka kubanguka mbere ya Deya telefone yawe itereka aha ndashaka mumfatira igice cyo hasi cya muyango kuramo high heels oya nga dukuzwe umva Deya ya mbere kuramo inkweto iyo ni amafaranga nawe ugira amafaranga Igihe ni amafaranga izi mane ntabwo ejo se naterefonye ukangurira n'amayinite ejo uzaba wakoze wangurira utubando n'utuyinite n'uduke na minota dufite sheri hurry up uziko iminota yarangiye dusigaranye inshuti kuramo inkweto nta kibazo Sawa. Oya wisi jana kurese.
Ako ruko nari neza no ruko turadukwe. Ndaje siyo. Eto. Ndakuntu ndeshe. Shakunga watwishagamo. Ego. Okay. Ngao. Bise. Fite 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 staff hano hari hari umukino twakinaga kera wo gusiganwa umeze neza. So injira muri uyu mufuka. Kabaye. We know. Ugenda neza usimbuka ugaruke hano game niyo kandi mufuka utaguye kandi mufuka utaguye ugende ufashe umba ndabinde umuntu wambashe ngo yatwiki na buryo yunda nde munda zarangiye ahubwo wowe muri cyo kintu tive okay muri cyo kintu rimwe kwitegura kabiri kwisukura nisi gatatu gusimbuka genda oh Oh, oh, tell us on it. Oh, come on. Why did you understand? Oh, Video, come to my video, kuri WhatsApp, whoop, Instagram, mumutagging, whoop, whoop, whatever I say, you are in the dark, you download the whole thing. Ladies and gentlemen, thank you so much for being with us today. We can't be sure how much we are going to take over you, Monty. Game we are in here. We are downloading. Wow, we are going to come here and say, "Ezo, Ezo, this the game. Danny and the tricky." Mura mnye mukafta kaluka ka plante keza kaka wig. Aza magara papa wangu seze lati baba. Oya. Mwige to. Papa ero nunagariza blage. No, azam. Wangu kwingi. So imani wangu jisha mga kaze chane.